Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data nejejwe n'Imana mu mutima kongera guhagarara imbere y'ubwoko bw'Imana mvuga ijambo ry'Imana muri uyu mwaka mushya wa 2024 Imana ishimwe yabanye natwe ikaturinda murabizi ko tumaze iminsi mu ivugabutumwa muri Afurika byagenze neza Imana yabanye natwe mu murimo wayo ihesheje icyubahiro ibyo rero tubishimiye Imana ni umunezero mwinshi ni umugisha kurindwa n'Imana mu mwaka washize Imana yabanye natwe murabizi hano mu murimo wayo ni Imana yumva gusenga ni Imana idukunda urukundo rwinshi rero umurimo w'Imana urakomeje ivuga ubutumwa rirakomeje kwamamaza ubutumwa bwa Yesu Kristo birakomeje kandi ntabwo bizahagarara rero Imana ibaho umugisha ko mwadusengeye natwe twarabasengeye Imana yacu ni Imana ibera hose icyarimwe ni Imana ireba ni Imana izi byose ni Imana yihagije rero nshimye Imana ko yongeye kumpa uburyo bwiza bwo kuyivugira bihaye agaciro cyane rero Imana yampaye message tuganira navuga ko ari ubwa mbere nyengeye kuvuga ijambo ry'Imana muri uyu mwaka mushyashya ubwo rero twese dufite amasiko yo kumenya icyo Imana igiye kuvugana natwe muri uyu mwaka twinjiyemo umwaka mwiza umwaka w'imigisha umwaka wo kubona Imana bundi bushya umwaka wo gukorera Imana bundi bushya icyo tukimenye ko muri uyu mwaka hari byinshi tuzabona mu Mana hari byinshi kandi nayo idutezeho nk'abana bayo rero mbere yo gusubiza mu Imana Imana yampaye reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuko uri Imana ikomeye uri Imana ibera hose icyarimwe uri umukozi w'umuhanga izina ryawe rishyirwe hejuru ndagushimye cyane ko wabanye natwe ukaturinda mu mwaka washize wa 2023 wabanye natwe twabonye gukora kwawe watwinjije mu mwaka mwiza umwaka mushya wa 2024 umwaka mwiza umwaka twumva tugiye kubona Imana bundi bushya umwaka kandi natwe Imana izabona tuyikorera bundi bushya rero dusabye imbaraga ziva mu ijuru dusabye ubwenge dusabye ubushishozi dusabye kuyoborwa n'ijambo ryawe Imana wakoze rero kongera kumpa amahirwe yo kuvuga ijambo ryawe nciye bugufi mu mutima ntaba ari njye mwaho ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru ijambo ryawe rikomeza kutumurikira ijambo ryawe ritubere itabaza ijambo ryawe turishyire mu bikorwa ijambo ryawe ari ryo rituyobora muri byose kubera ko turi mu rugendo kandi ni urugendo mu by'ukuri rutanoroshye ariko muri wowe mwami Imana ruroshye rero utuyobozi neza yawe utuyobozi ijambo ryawe iryaka kanya rigira icyo ikora mu bugingo bwacu turyumve kandi turyumvire kandi dukomeze kuguha icyubahiro muri byose byose bisanye mu izina rya Yesu amen hari ijambo ry'Imana rigufite ugiye gusoma rero kugira ngo rituyobore kandi tubiha agaciro turasoma mu kuva igice cya kabiri duhereye ku murongo wa 23 hanyuma tukarangiza icyo gice nyine tugeze ku wa 25 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Abayisiraheli batakira Imana irabumva hashize iminsi myinshi umwami wa Egiputa aratanga Abayisiraheli banihishwa n'uburetwa bakoresha barataka gutaka batakishwa n'uburetwa barataka gutaka bakoreshwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana Imana yumva umuniho wabo yibuka isezerano ryayo
yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abayisraheli imenya uko bameze. Ni ijambo mu by'ukuri bamwe twari dusanzwe tuzi, ariko ni ijambo rikomeye kandi ni ijambo ritwereka gukomera kw'Imana. Ni ijambo ritwereka uburyo Imana ituzi, uburyo Imana yumva abataka, uburyo Imana yumva abayisenga, kandi n'uburyo Imana ikomeza isezerano ryayo. Ariko ngira ngo message nyamukuru ishingiye kuri uyu murongo wanyu, uyu murongo wa 25 uvuga ngo Imana ireba Abayisraheli imenya uko bameze. Aha niho message iri. Ariko inkuru za Isiraheli turazizi, uburyo bagiye muri Egiputa basanze Yosefu wari wababanjirije, wari wagiye agurishijwe na bene se kubwo kumwanga no kumugirira ishyari, kubwo kutemera inzozi ze, kubwo kutemera icyo Imana yamuvuzeho, baramurwanya baramugurisha. Ageze mu Egiputa agira umugisha, nubwo yabanje guca mu bikomeye ariko nyuma yagize umugisha wo kuba nka premier ministre w'icyo gihugu, ndumva niwe wari wungirije farawo niko navuga, urumva ko Imana yamugiriye neza. Hanyuma rero bene se bamusangayo nk'uko Imana yari yaravuze, banagezeyo nyine bamwikubita imbere kubera ko Imana itabeshya. Hanyuma urumva igihugu cyose yaragikontroraga Yosefu yarakizi, farawo wari w'icyo gihe nawe urumva barumvikanaga, aramutonesha aramubwira ati reba ahantu heza ushyira umuryango wawe muhabe mugubwe neza. Yatoranya Gosheni, bajya Gosheni hari urwuri rwiza ngo barabatunzi, bahageze bagubwa neza, babaho neza, barororoka baragwira bari Gosheni. Bamaze kororoka, bamaze kuba benshi, urumva Abanyegiputa nyine babagiye ishyari, babona n'ubwoko buri kororoka baratinya cyane, barabatinya cyane. Nuko farawo wari uriho rero wari wafashe neza, wagendaga bagira neza, aza gutanga hima undi farawo, noneho rero abagwa nabi akurikije uko Abanyegiputa nyine babavuga nabi, babarwanya, babakoresha ikintu cyitwa uburetwa, barabababaza. Ariko bakomeza gutakira Imana, bakomeza gusenga, baguma ku Mana yabo. Mana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Yakobo niwe wari umubyeyi wabo. Nibuke ko Yakobo ari we se wa 12, miryango 12 y'Abayisraheli. Icyo murakizi cyane. Barateseka, barabavunisha, barakubitwa, babafata nabi kugeza ubwo bacura imigambi mibi yo kubagabanya, nubwo bavuze ngo nibabyara n'abana b'abahungu bajya bica. Izo nkuru zose murazi, iziya nabwo Mose nyine bamwijaga mu kato, ni amakuru muzi cyane. Ariko ikigamijwe ni ukuvuga ngo Imana ntabwo ijya yirengagiza isezerano yagiranye n'ubwoko bwayo. Nuko igihe cyarageze barakomeza barataka, bibutsa Imana, babwira Imana ko ari ubwoko bwayo bo ariyo yabatoranije, bereka Imana ibyo bari gukorerwa. Imana irumva, bene data, Imana irumva. Umuniho wabo batakaga ngo urazamu kugera ku Mana, Imana irabyumva. Imana ishimwe, Imana yumva gutaka kwabo, Imana yumva kuniha kwabo. Mwene data ntabwo nzi ibyo uri gucamo, ariko ndagira ngo nkubwire ko dusenga Imana yumva. Imana yumva ibyo tuyibwira, Imana irumva. Imana rero ngo yumva gutaka kwabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana yibuka isezerano. Imana irinda isezerano ryayo ibihe n'ibihe. Mwene data, niba hari icyo Imana yakuvuzeho byanze bikunze kizasohora. Ntabwo zigiye bizatwara, ntabwo zigiye bizamara, ariko icyo nzi neza ntashidikanya ni uko icyo Imana yavuze kizasohora. Imana ishimwe. Icyo Imana yakuvuzeho, icyo Imana yavuzeho kizasohora.
uko byamera kose nagira ngo mbwire abantu muri izi ntangiriro z'uyu mwaka wa 2024 abantu bamenye ko dusenga Imana itabesha, dusenga Imana ivuga, dusenga Imana isohoza isezerano, dusenga Imana yumva abayisaba. Icyo tukimenye kandi tukigendereho ko Imana dusenga yumva, Imana dusenga irumva kandi irakora. Imana ishimwe cyane. Ngo Imana ireba Abayisiraheli imenya uko bameze. Iyi Imana ni Imana izi byose. Iyi Imana ni umukozi w'umuhanga. Iyi Imana nta kintu ihishwa. Mwene Data, nagira ngo utangarize ngo ibyo unyuramo byose menya ngo Imana irabizi. Nagira ngo ubwire ngo muri uyu mwaka twinjiyemo wa 2024 ni umwaka tugomba kubana n'Imana cyane, tukegera Imana cyane, kubera ko ni Imana izi byose kandi ni Imana ibona byose. Hari igihe umuntu aca mu bibazo, agaca mu bigeragezo, agaca mu bintu bidasobanutse, ariko dusenga Imana izi kubireba byose ikabibona. Nagira ngo mbabwire bene Data, igihe tugezemo ntabwo ari igihe cyo kwisobanura cyane usobanurira abantu ibibazo byawe, cyangwa se usobanurira abantu wenda ibyo bakubeshye cyangwa baguhimbira ibyo bakugerekaho. Ntabwo ari igihe cyo kwisobanura cyane no gushaka kumvisha abantu ko uri mukuri. Oya, Imana dusenga ireba byose ikamenya uko bimeze. Imana ngo yarebye Abayisiraheli ibyo bakoreshwaga akarengane, irabimenya, irabirebe, irabimenya, irabibona. Rero Imana izi byose bene Data. Nagira ngo mbabwire ngo uyu mwaka twinjiyemo wa 2024 tumenye ngo Imana izi byose. Nujya na mu byaha ugashayisha, ugakora ibyangwa n'Uwiteka, abantu bakabibona cyangwa ntibabibone, abantu bakakuvuga cyangwa ntibakuvuge, ariko niba nakuvuga ntabwo ari ibyawe byo kwisobanura cyane no gushaka kubemeza. Oya, Imana irabizi. Aho ariho ujye uzirikana cyane ko Imana ibizi ibireba byose. Igihe twinjiyemo ntabwo ari igihe cyo kwisobanura. Oya, igihe twinjiyemo ntabwo ari igihe cyo kwemeza abantu. Oya, ni igihe cyo kwegera Imana cyane, kubera ko Imana nisobanura byose. Niba urengana, Imana izakurenganura. Ntabwo ari igihe cyo kugira ngo usobanure ibintu byinshi cyane. Woya, egera Imana usenge, kuko ni Imana ibona byose. Niba uri mu byaha nabo ntabwo uzabishyira ngo bikunde. Woya, ntabwo uzabishya ngo bikunde, ntabwo uzishushanya ngo byemere. Tugeze mu gihe Imana ibona byose ikabona uko bimeze. Ndabyibuka uyu mwaka utangira nahishuriwe ikintu kivuga ngo muri uyu mwaka hari abantu bagiye kuzakorwa n'isoni kubw'imikorere yabo. Imana idufashe cyane. Muri uyu mwaka hari abantu ibyabo bizasobanuka. Imana idutabare. Kuko igihe cyageze Abayisiraheli ibyabo birasobanuka. Ibyo bari gukorerwa mu Egiputa birasobanuka. Imana irabyitegereza ireba uko bimeze, irabibona. Ibona bari kurengana, ibona bari guteseka. Imana idufashe cyane. Muri uyu mwaka hari ibintu bigiye kuboneka. Muri uyu mwaka hari ibintu bigiye gusobanuka. Muri uyu mwaka hari ibintu bigiye gukoreka. Iri ni ijambo ry'umwaka. Twegere Imana cyane kurushaho, dusenge kurushaho, dukorere Imana kurushaho, twihane kurushaho, tuve mu bidafite umumaro, kubera ko hari ibintu bigiye gusobanuka. Kubera ko Imana irabireba nyine uko bimeze. Imana ngo yitegereje Abayisiraheli ibona ibintu uko bimeze. Hari ibintu bigiye kugaragara uko bimeze.
Imana idufashe. Ntabwo turi butinde, intego y'iri jambo niyo kwegera Imana kurushaho, niyo gusenga kurushaho, niyo gukorera Imana kurushaho, niyo gukora imirimo myiza kurushaho. Imirimo myiza niyo izaduherekeza, niyo kugambirira neza. Intego y'umwaka ni ugambirira neza, gukora ibyiza. Nawe nukora ibyiza uzemerwa. Niko Imana yabwiye Kayini. None se wowe ukora ibyiza ntiwari kwemerwa. Amaze kugirira ishyari murumuna we Abeli. Kubera ko Imana yari yashimye igitambo cya Abeli, yashimye amaturo ya Abeli kuko yatuye neza n'umutima ukunze. Kayini we abikorana n'agahimano ngo arahime. Nta muntu uhima Imana ngo arahime Imana ngo arayinjonjori ngo oya da. Imana ibwira Kayini ati wowe ukoze neza ntiwakwemerwa. Bene data twigiye gukora neza, twegera Imana kurushaho. Ibindi Imana izajya idusobanura, ntabwo ari ngombwa kwisobanura ku bantu, si ngombwa kuvuga amagambo menshi cyane. Imana byose izi uko bimeze, niyo message. Imana izi byose, ni umukozi w'umuhanga, iba izi uko ibintu bimeze. Niba urengana irabibona, niba utarengana nabwo irabibona. Dore wifata umwanya cyane ushaka kwemeza abantu, si ngombwa. Imana izi imitima yacu. Imana izi imitima yacu. Abantu bashobora guhagurukira nta mpamvu, nta n'ikibi wakoze, nta n'icyo wakora rwose ngo. Ariko humura, Imana ireba ibintu byose ikabimenya. Rero twebwe twigiye gukora neza, twirinde kugambirira nabi, imitima yacu igiye gukora neza, dusenge twegere Imana, ubundi byose bizasobanuka. Bene Data Imana ibaha umugisha, reka dusenge. Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza. Uri umukozi w'umuhanga, uri Imana izi byose, ubera hose icyarimwe. Witegereje Abayisiraheli mu Egiputa, umva kuniha kwabo. Nawe urebye usanga koko niko biri, bari guteseka, bari gutotezwa. Rero waritamurira batabara, ubakura mu maboko ya Farawo, uhesha icyubahiro Farawo n'ingabo ze baramwara. Rero Mana, muri uyu mwaka witeguye kugaragaza ibihishwe, witeguye kwerekana byose Mwami kuko uziri mu mitima yacu. Rero imitima yacu uduhe kuyirinda cyane, twirinde kugambirira nabi, twirinde gukora ibibi, ahubwo dukore ibyiza, tukwegere kurushaho Mana. Kandi icyo dusaba ni ukutwambika imbaraga kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe. Urakoze rero, umugisha bene Data bumvise ijambo ry'Imana, n'abazaryumva nabo nyuma nabo bahabwe umugisha. Twese dukomeze guha icyubahiro Mana kuko uragikwiriye. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.